Ikaze kuri Sivi TV Show hamwe na Sivi tumenye amakuru y'ubuzima bwacu kwirinda biruta kwivuza ndabyara biza kwanga bwa bushobozi bwo kunyishyurira inzu biranga kuko yari yaramaje kumenya ko yanyangije anesida ufite imyaka 29 kumuntu yajya mu 18 ngaho suhuza abantu bakurikiye Sivi TV Show bari kukureba badukurikiye ndabasuhuza kugira ngo nyine mbaganirize mu buzima bwanjye mbamo bwa buri munsi ariko nyine biragusaba kuvuga cyane kuzamura ijwi kugira ngo nyine nabo babyumve iyo umuntu ari kuvuga gahoro abantu bibarya mu matwi bakanabyihorera yego umeze neza se meze neza n'abana bameze neza ariko ufite abana bangahe mfite umwana umwe umwana iki afite imyaka 11 namukuru hanyuma rero bakunzi ba Sivi TV Show tutabatindiye turabasuhuje kandi tubifurije ikaze tubashimira cyane ko mudushyigikira umunsi ku munsi mu biganiro dukora murabireba mugakora subscribe like na share Imana ibahe umugisha kandi n'abatarabikora nabo iwubahe kandi babikore badushyigikire twaguke ubu rero turi kuganira n'umwana w'umukobwa nubwo afite umwana nyine nkuko abivuze ariko nawe aracyari umwana kuri njyewe nagira ngo rero ubibwire nitwa Gikundiro Chantal ndo mama w'umwana umwe ariko nta rugo mfite umwana umwe wamubyaye mu buhe buryo wari warashatswe urugo ruranga cyangwa byagenze gute oya navuye wacu mu cyaro nje gukora akazi ko mu rugo duhura n'umuhungu nyine na wari umuzamu waho ngaho antera ndabiramenyekana ko ntwite baramwirukana nanjye baranyirukana turaburana tumaje kuburana mbona ntasubira iwacu ko nari mbifitiye ubwoba biba ngombwa ko ngomba kwikodeshereza mu mujyi wa Kigali birahancangira nyine ngira imana mbona umuntu amfasha ati arambwira uti ngwino nta kibazo ninzajya mbona amafaranga y'inzu nzajya nyakwishyurira umuntu wagize impu wakumva azajya kwishyurira inzu ubwo ni umuntu kishanta nyuma yaho nawe ibyo yankoreye nyine byabaye agahomamunwa yari umugabo se yari umubyeyi yari umumama umuntu wagize impuhwe kukubwira ngo ngwino nzajya nkwishyurira inzu yari umugabo ariko yari afite ibyo yaragamije kunyanduza kuko nta mahirwe nabigiriyemo ubuhamya noneho burambuye buri wese akurikire kandi uvuga cyane twumve ukuntu byagenze je nyine bikigenda gutyo narahabaye ampa arambwira uti ngwino njye nkwishyurira inzu ndabyara nza kumenya ko ari umugabo wari ufite urugo ariko yabanaga na barumunabe nanjye ubwo aho ngaho niho yari arankodeshereje inzu ndabyara biza kwanga bwa bushobozi bwo kunyishyurira inzu biranga kuko yari yaramaje kumenya ko yanyangije anesida biba ngombwa ko njya mu cyaro iwacu nsubiyeyo nabyo biranga nyine biba bibi ndongera ndagaruka ngo mu cyari wanyu byanze guteba byeye ntiwari uki bafite se ntibari bariyo ababyeye nari mbafite ariko ntago byegeze bibashimisha dore ko nta n'ubushobozi nyine bwari bari twari dufite wacu mu rugo ugeze ubabwira ko ugarutse utwite ufite n'ubwandu yego ubwo koko babyakiriye gute mama wawe yabyakiriye ate watinyutse kubimubwira ute nago natinyutse ngo mbimubwire yaragiye ajya mu gikapu cyanjye naye narabimuhishe asangamo imiti amajije kuyisangamo arambaza ati se ino miti ivura iki ndacije kandi amwihorera imiti irangije gushira ngira n'isoni zo kujya ku bitaro by'iwacu nyine mu cyaro ngo mfate indi miti ndagenda mba nabi birangije nyine n'ubundi biba ngombwa ko banjyana kwa muganga niho mama yahise amenyera yuko nyine mbana n'ubwandu bwa sida nakomeza n'ubundi nyine ngo imiti mbonye bikomeje kwanga n'ubuzima ntabwo n'ubundi ndagaruka I Kigali none se ubuzima ko bwari bwanze mu cyaro uri iruhande rw'ababyeyi kandi noneho unarwaye umeze nabi ubwo wari ugarutse I Kigali ngo ufashwe nande noneho witabweho nande nibura ko mu rugo ababyeyi bagira n'impuhwe nyine byabaye ngombwa ko umwana musiga ndaza n'ubundi ngo nsubiye mu kazi ko mu rugo aho bamenye ko mbana n'ubwandu hose bagahita banyirukana ngo ntazabanduriza abana n'ubundi biba ngombwa ko nsubira kwikodeshereza nsubiye kwikodeshereza n'ubundi ubuzima buranga biba ngombwa ko njya gukora umwuga w'uburaya nacyo nakimariye
nanawe ukunze dore ko nta nicyo bimaze birangije nyine n'ubu nibyo nkirimo ariko n'ubundi nta mumaro pe kugeza uyu munsi ukora umwuga w'uburaya warabyeruye urabyiyemeza uravuga uti nk'uko abandi bagenda bagacuruza bakakoresha amaboko nanjye ngiye gucuruza umubiri wanjye narayikomeje gushaka akazi ko mu rugo nakabura naho nkabonye bamenya yuko nyine ndwaye sida bakanyirukana ndabuti se biragenda ute najya gushaka ubuyede nkabubura hahura n'uwo mugabo yambwira ati mfite n'ibihumbi bibiri nkabyemera kugira nje nihajya naho muri karitsiye y'iwacu nta handi mbukorera naho muri karitsiye y'iwacu dore ko nta n'ushobora kuza ngo abe yakurengereza inote y'ibihumbi bibiri karitsiye y'iwanyu mu cyaro oya aho mbaho bita nyacyonga ku mucanga aho wakodesheje yego none se ubwo ngubwo ko warubizi ufite ubwandu kandi urabizi ko ubwandura mubonana mpuzabitsina wabitekerejeho nyine uravuga uti uko byagenda kose ngiye gukora uburaya abo nzanduza n'akazi kabo ibyo bintu iyo ngiye kubikora dore ko nta n'umutima mba mfite wo gukora uburasi ibyo ko mba nabuze uko ngira ngerageza kubwira umuntu ati ngiye puridanse yayanga kuko nanjye mba nshaka ko naramuka cyangwa nabonayo nishyura inzu ubwo yabyemera nyina nkamwihorera none se wowe niwe uzigurira puridanse ukaba uzifite kugira ngo uyishaka kuyikoresha ayikoreshe ariko se iyo abyanze yanze kuyikoresha uramubwira ngo nubwo ubyanze ariko mfite ubwandu cyangwa uramwihorera nyina ubwo nawe ntawe cyaba ntiyaba yikunze abenshi ku mutima wanjye ndabibabwira pe nkababwira ati ngiye mbana n'ubwandu ati hoya ngo nago umukobwa nkawe yaba abana n'ubwandu ngo niba ubufite ngo nta n'ikibazo ndamubwira ati se ko nta maraso y'umuntu nshaka kuzabazwa wakoresheje puridanse ngo hoya ngo nta kibazo ngo nago wanyanduze kuko nanjye mba mvuga uti wenda ndashonje cyangwa nshaka n'ay'inzu nkamwihorera ukamwihorera ubwo biramureba n'akazi kuba wamuburiye none se ive kuvuga ko ntacyo bikumarira ntacyo bimaze ubikorera iki nta kintu koko ukuramo indaya tubona zose zitega zibyerura atari no guhishahisha abantu biyemerera nk'uko bati nkora umwuga w'uburaya nta n'ikintu bakuramo koko cyangwa hari icyo bibamarira ni ukuri ntacyo bimaze ni umuvumo nta kintu na kimwe ukuramo kuko nkanjye nk'urugero kereka niba abandi ari icyo bakuramo nkanjye nk'urugero nshobora kujya nk'aho ku muhanda iwacu aho uwo mudamu wanzanye arahazi nkaba nasubirayo nta n'umpaye n'igihumbi ngo ejo mu gitondo nzarye biterwa n'iki ntababa bahari baza abakiriya b'indaya ntababa bahari cyangwa biba byagenze gute abakiriya baba ari bakeya baho kandi bagatanga n'amafaranga makeya bese na njyewe sindi nka yayo ndi mvuga ngo ndagiyo za gisimenti nk'uko babivuga ni ukwitwa iyaho nyine kandi nabwo nkabyitwa kuko ari ubuzima kuko nabonye uwo mugabo akabona yinjiye ariko ibyo kuvuga ngo mvuye aha ngaha ngo ngiye gutegera he ntabwo njya mbikora ubwo uwemera kuguma muri karitsiye kandi muri karitsiye nta mafaranga ahari ubwo se bizarangira bigenze bitive uzabigumamo uzagera aho ubone ntacyo wunguka ubivemo wumva utekereza iki cyewe icyo nasaba namwe mwaba munyumva rwose n'uwaba afite niyo yabyemera akama nako kazi ko mu rugo abizi neza ko ndwaye yaba mfashije nabyemera nkagakora kuko ubu rwo buraya nta kintu bumariye rwose nise ife ubu ntujye ujya kwa muganga ntujya ujya gufata imiti bakabigisha bakabasobanurira barabitwigisha cyane ndetse dore ko njye hari n'ingaruka yindi ijya imbaho bakambuza no kuba naryamana n'abo bagabo kuko nubwo twese tuba twanduye nabwo ngo tuba duhuje iyo abantu banduye nubwo mwese mwaba mufite ubwandu ntiba mufite virusi zingana mu maraso ntiba mufite ubwandu bungana none se ntiba bigisha ko iyo umuntu akomeza gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye afite ubwandu agakorana n'abantu bafite ubwandu arushaho kongera virusi nyinshi mu maraso ye kandi bikaba binyine bica intege umubiri bikaba byica abasirikare vuba vuba ku buryo ubuzima bugenda buyongobera bureba yego barabitwigisha cyane kandi nanjye bigomba bikunda kumbaho dore yuko nshobora no kumara n'icyumweru n'iyo miti bampaye ntayinywa
kuko nshobora kuyinywa ntariye ngahura n'ikibazo nkarwara isereri nkavuga uturekanyire ko igihe nzarira nicyo gihe nzabinywera. Ubwo si iyo umuntu afata imiti nabi rero imiti igabanya ubukana bwa virusi itera sida yayifata nabi aba ari kurushaho kuyiha imbaraga wumva bitagutera ubwoba nkuvuga uti biranjyana habi kurushaho birabuntera cyane cyane dore ko n'umuntu wayinteye iyo mubonye nciyeho mbona yarahindutse we yaranabonye yarahinduye ubundi buzima nkagerageza no kuba namusaba n'igihumbi cyo kurya bintera umubabaro cyane nkumva namwica cyangwa si nge nkiyica bikarangira. Ivenga aho tubwire nkawe ukora uburaya kandi ubwiyemerera atari ukuvuga ngo ni iby'abantu bakubeshyera ubundi mu by'ukuri umukiriya umubwirwa n'iki cyangwa si ibiciro mujya mu biciro muti gucuruza umubiri ni ugucuruza nk'ibindi byose. Abagabo nabo abenshi baba babizi bashobora kuza bakakubaza ati se wa mukobwa we bite ni byiza none se ko nshaka kuryamana nawe bisaba iki kaba wamubwiye ati na amafaranga kaba yakubwiye ati mfite ibyo bihumbi bibiri kaba yakubwira ngo mfite icyo gihumbi bitewe n'imyumvire cyangwa se no kuntu wumva umeze ukaba wamubwira uti nta kibazo ngo n'ibyo bihumbi bibiri bimwe. Iyo wemeye umujyani wawe cyangwa mushaka ahandi mujya umujyani wawe iyo uhafite cyangwa se akakujyana iwe dore ko rimwe na rimwe ari n'igihe umugezayo amafaranga yarangije no kukurongora akanayakwima. Ubwo mukizwa n'iki aho ngaho bigenda bite iyo nyine udashaka rwa sereri uramureka akagenda cyangwa se nawe nyine wakumva aguteye umujinya mukaba mwana rwana mugakizwa n'abantu. Se ubwo abakiriya b'indaya baza kugura indaya n'abagabo bafite ingo n'abasore n'urubyiruko nkawe uba ku muhanda mu by'ukuri ubona icyiciro kivamo abakiriya benshi ari ikihe? Ikinci nige n'abagabo muri karitsiye mwa muturanye ukaba ubizi ko ari umugabo ufite n'uwo mugore kuko bose baba bavangavanze hari ukubwira ngo ndi umugabo hari ukubwira ati ndi umusore kandi bose ntago wamyanga kuko nawe ubukeneye kurya. Ubwo ntago hajya hazamwe abana b'abahungu bakiri batoya ntawe ndakira ariko urebye muri karitsiye nyine udusoresore tuba turimo. Ife nkawe ubibona ugenda ayo majoro ukabona ukuntu bimeze ibyo bintu bibona ubona uburaya buri ku ruhe rwego mu by'ukuri ni ibintu bikeya bamwe tuba tubyumva wenda utamenya ngo ariko buri ijoro ribara uwariraye nkawe ubibonesha amaso ubona ari ibintu biri ku kigero kirekire cyangwa ubona ari ibintu bidakabije bidakanganye wenda bizanacika? Hoyi buraya bwo burakabije buriho pe buriho ku bwinshi gusa na mumara wabwo kuko nk'urugero nkanje ntacyo bumariye pe ariko uburaya bwo buriho kuko njyewe impamvu vuga ko ntacyo bumariye nshobora kwitwa indaya pe kandi nkaburara cyangwa nkabwirirwa cyangwa se nkabura n'amafaranga yo kwishyura inzu kuko bikunda kumbaho cyane nkabura amafaranga yo kwishyura inzu pe. Ubwo kuba witwa indaya izwi muri karitsiye nta kintu bigutera gituma wenda nka sosiyete cyangwa karitsiye bagufata nabi bagusuzugura wenda kuko ari umwuga ugayitse cyangwa se bakwima agaciro nta kintu bijya biguhungabanyaho ku bantu bakuze? Biramungabanya cyane n'impamvu ntajya aho hantu hose kure ndi kuvuga mba nanga yuko nakubitana n'abo duturuka mu ntara imwe bakaba babwira mama ati wa mukobwa wawe yabaye indaya i Kigali ndetse niyo numvishe ngo uriya muntu n'uw'iwacu nshobora kutamwereka umuco nkora kuko njye rwose simbikora mbikunze niyo byabaye ngombwa nabonye n'ubwo buyede njye njya kubukora nago uburaya mbukunda pe mbukora nabuze uko ngira. Umwana wawe abahehe aracyaba kwa mama? Aracyaba kwa mama ariko ikintu kimbabaza kuva namusigayo n'ubu n'izi saha ntabwo ndabona ubushobozi bwo kujya kumusura. Umaze igihe kingana iki umusizeyo? Maze imyaka itatu musizeyo ntabwo ndajya kumusura no kuba naravuyeyo bavuga uti yanduye sida nabyo bikantera igikomere cyo gusubirayo.
ntabwo urabona itike yagusubiza mu cyaro wenda ugiye gusura cyangwa se urayabona wenda ukohereza ukanga kujyayo kubera ko bazi ikibazo ufite wenda bitagutera ipfunwe kuba nayabona ndayabona ariko nshobora nko kubona nk'ibyo bihumbi icumi kwezi kw'inzu kwageze nkeneye kurya nkaba navuga uti nari mbi n'umwana wanjye gusa na mama wanjye kuko agahinda namuteye sinshobora kuyohereza ngo yakire nyacisha kuri mukuru wanjye hano yabonye base ntago mukivugana kuva ubwo agira ku gahinda amenye ikibazo ufite ntago mwahise mucuma abantu ntago muvugana nyine icyamubabaje cyane nuko nahise nongera ngafata umwanzuro wo kubuza Kigali ngasiga umwana kandi nanjye numvaga kubaguma mu maso bineye ipfunwe cyane ubwo rero niyo nyabonye nyine ndavuga iterekanya ye mukuru wanjye ari we wangurira n'uwo mwana wanjye n'ikanzu ariko njye kujyayo simeruka kujyayo ubu se niki wabwira mama wawe ive niba mama wawe azareba iki kiganiro niki kintu wamubwira ikintu nambwira nambabarire kuko nanjye byambayeho ntabishaka imana nibishaka wenda nzagenda musaba imbabazi nk'umubyeyi nawe azambabarira hanyuma wumva bizagenda gute wumva wifuza ko ubuzima bwawe bwakomeza gute ibyo byose uri kuguma usubira muti nubwo nkora uburaya bukora nta bukunze mbukora ari ukubura uko ngira wumva ikintu wabasha gukora wumva se ugize amahirwe yo kubona wishora mu buraya byaje kutuma warakuyemo n'ubwandu ibyo byose iyo birebye ibyo bintu wahuriyemo nabyo umva ari cyo wabwira abana b'abakobwa bakiri batoya nukuri umwana w'umukobwa ukiri mutoya cyangwa se n'umuntu wese utarandura ubwandu kuko kuba mbayeho nabi bwo rwose gutya nukubera ubwandu mfite nabutewe n'umugabo abona nkiri muzima anchuka atazangeza kwibi byose birangira ntacyangejijeho nukuri nababwira uti nibifate birinde n'abagabo bari hanza uko nakiza baba batwifuriza nuko twica nabi bakatwandarika barangiza bakatujugunya banaducaho nagire nuwaguha n'amazi yo kunywa kore cyo nababwira bajye bifata birinde abagabo bari hanza ha kuko umugabo gukunda ari icyo ushaka kukwangiza mu buzima bwawe ese ko tuzi ko witonda cyane kandi tuzi ko indaya zigira amahane indaya zirwana n'abagabo nazo ubwazo zirwana zitabura ibyo zipfa ubwo wowe ubishobora hoho ntabwo njya mbishobora no muri karitsiye barabizi nyine impamvu mvuga ngo nitwa indaya nuko nshobora kujyaho ngaho bakabona ndi kumwe n'umugabo jo bakabona ndi kumwe n'undi gusa simbikunda pe niyo nifite nk'ibyo biraka ndagenda ku buryo bashobora kumara n'icyumweru batambonye no ku muhanda urabizi neza ko umuntu ubana n'ubwandu iyo yitwaye neza akiyitaho akita ku buzima bwe akita ku mirire akirinda ibintu bimuyaza ubwonko ugatuza mu mutwe ukagira umutima utuje n'amahoro ugafata imiti neza ugakora ukibeshaho waruzi ko umuntu abaho neza kandi akabaho igihe kirekire bitavuze ko azanapfa ari uko ari ubwo bwandu bumwishe yego njya mbyumva nkabona n'abandi nyine bafite icyo gukora batiyandarika ariko nkanjye kuko rwose mba mbona nta minsi kuko siniyitaho nyine nk'umurwayi ariko ntabwo ku jisho umuntu akurebye nta n'ubwo yamenya ko ufite ubwandu umeze neza urakomeye ugaragara neza ntabwo rero ukwiye gucika intege ngo wumve ngo n'ubundi nta minsi mfite oya nufata imiti neza nk'uko muganga abikubwira ugakurikiza inama z'abaganga ukitaho mu mirire ukitaho mu buzima bwo mu mutwe ukagira ibyishimo muri wowe ugakora ukiteza imbere uzabaho neza kandi uzabaho igihe kirekire Chantal sibyo yego turabashimiye cyane abari badukurikiye Chantal mwamwumvise ubuzima bwe burababaje pe arasubiramo inshuro nyinshi ati nta cyuburaya bumaze simbukunze mubeshejwemo no kubura uko ngira ati ubwandu mfite butuma nta kintu na kimwe mbona umenye ko mbufite nta mpakazi ariko
mwebwe mumureba mwamukurikiye mufite umutima w'impuhwe hari icyo mwamufasha akabona icyo gukora cyangwa abafite akazi akakamuha akava tugafatanya kumukura mu buzima bw'uburayi murakoze cyane.